n'igice bivuye kuri miliyari enye gusa mu myaka ine ishize. Ni ukuvuga imyaka ine ishize ibikorwa by'iterambere mwashyize muri aka karere byikubiye inshuro ebyiri n'igice. Murumva uru rukundo Perezida wa Repubulika abakunda. Akarutsiro nako nuko by'umwihariko imishinga mito mito izamura abaturage ikabavana mu bukene nayo mu myaka ine yikubye inshuro ebyiri.